Sis Boys Music. Govy AOB. Tangazo, itangazo, dufotora amafoto maremare, amagufi ndetse n'ay'abana turayafotora kandi yose aba ari meza. Tangazo, itangazo, dufotora amafoto maremare, amagufi ndetse dufotora ajya ku ituro ndetse n'ayo mu mutwe. Itangazo. Mwiriwe papa, mwiriwe abo mwari muraho, muraho, muraho. Wese ukuri umusirimu ntabwo ukeneye ifoto kwe. Aya nta foto nkeneye. Wewe we. Fotora gute se ubundi? Yewe, dufotora amafoto yo mu bituro, dufotora amafoto yo mu bageni. None se buretse gake, mu bituro napfuye? Ntabwo wapfuye ariko Ndacyari se muzima. Ubu se wowe urihora? Ndiho rwose. Ewe we. Ntubibona se? Eba ni ukuri kw'Imana, asalamu alaikum arahmatulahi. Ngo ngwiki? Subiramo twumve. Wahise nkagufotora mwene da, ukuri kw'Imana njye ndi umusilamu. Fotorera angahe? Fotorera 500 gusa. 500? Eh. Ko wowe urahenda to. Oya, ariko reka nkubwire muvandi, wambabarire nkagufotora, ukuri kw'Imana ibintu by'imibereho byabaye hatari. Okay, ubwo niba ufotorera atatu atatu kuri 150. Oya, ni 500 ni ukuri kw'Imana. Oya, uratanga Erega inyongezo. To ntugire ikibazo to, mfite kamera nziza, urumva iyi kamera ni iyo mu bahanga, sibyo? Jewe nagufotora ifoto ndende n'ingufi, byose ndabikora, ukuri kw'Imana. Do ifoto ngufotoye, ukuri kw'Imana wayibonye ni nziza, ni ukuri kw'Imana, ahetse nkagufotora basi. Urananyongeza, uranyongeza. Rega nawe mfite telefone yanjye kandi bikora byose. Ukurinda kongeza, ariko umpa akazi basi, maze imyaka 3 nta kazi mbona kandi inzara imeze nabi. Wampaye akazi kweli, ukuri grand frère, wampaye akazi. Uri tayari? Ukuri ndi. Urabibasha se? Ko n'ubundi se ubundi baguhaye, umuntu waguhaye aka kazi ninde? Erega njye ni umukozi international, ntureba na baji nanasora. Umeze nka rusake. Uzi ko wabyibagiwe, ndanasora pe. Urasora, ndabona ufite Ndanasora. ndabona ufite na badge y'akazi sha. Ni ukuri kw'Imana njyewe Kwakwanya vuba. ndemewe na ru Kwakwanya vuba vuba, kwakwanya vuba. Aha. Ndaba nshuramye cyangwa ndaba meze bite? Oya, wowe urahagarara neza nk'umusilamu ugiye gusara. Ugiye gusara. Igitaramo. N'uburyo va n'ubundi ugiye gusara gira vuba. None se Leta nziboneraho se? Reka nkubaze, urazibona ni ukuri Ako kanya. kw'Imana, ni ukuri urazibona. Leta nziboneraho. Urazibona. Gira vuba rero. None se reka nkubaze ra, muzakora ifutari igare? Tutaritegereza, haracyari agahe gato, ariko ni vuba. Ni vuba. Ni vuba. Ese uzantumira abazi? Ubone se ifutari ni iki? Hmm? Kutazi gutandukanya ifutari Ese byose sinumva bari ngo ni umuceri. N'umuceri. Ni umuceri basi baza. Uzaze tuguhe mu rugo, uzaze tuguhe. Wanyuze nihe? Hano hepfo, hano rwose. Ari hepfo? Hariya hepfo gato. Ego komana, urakata kuriya. Burya ukongera hose ukagenda. We mfotora none mfotora manze tugire vuba vuba, hanyuma nakugezeyo kugira ngo mbone ko njya gusara. Gira vuba. Ubu se ufite amafaranga? Ndayafite, we gira. Ewe we. Sumbwiye ko atatu ari 500. Oya, ifoto imwe ni 500, wowe Ukananyongeza. Eh? Ukananyongeza. Nkakongeza. Gira vuba rero. Reka ngufotore ariko ntunyambure, ndabizi abantu b'ino minsi nubwo muri abasilamu mwabaye ng'abaswahire. Aya ntabwo Ahaha, reka maze nsetinge muri izo 250, uriya nibwo wagaragara kuko ndareba Gira, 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 kugufotora va, va, ni ndatsinda, gira. hatari. Ako ko ndeba ushaka kuguruka, musore. Ntabwo ari ukuguruka. Reka kuguruka mu ifoto yanjye, bigenze gahoro. Arima muyima hasa ni mu musigiti kutangiye gusa. None se ntushaka kumfotora nyine? Nyine wowe fata ifoto Uri neza. umuhanga. Neza Ibaji cyane. bayiguhereye iki? Iby'ibaji. We gerageza vuba, byihoreye, we ifate neza. Gira vuba, gira vuba, gira vuba, gira vuba. Nagufotoye amafoto yose do arimo ni muyimana do tugufotora, rega amafoto meza. Reka nkubwire ukuntu tubigenza, sibyo? Noneho reka tugende nyaguhe, nawe uhita unyishyura. Reka tugende ubikorere iwanjye. Tubikorere Ubikorere iwawe. iwanjye vuba vuba. Mwatetse se? Ibiryo biba biriyo. Uranashonje. Sawa, nibyo byiza tu, nibyo byiza, ndakwemeye. Dufotora amafoto maremare, amagufi, fotora n'ayawe. Ariko rero Chéri, waje se? Naje ni ukuri kw'Imana yororo, nari nkukumbuye. Nanjye ni uko, nawe nkumbuye cyane. Wowe uragenda ukabura pe. Ni ukuri Ubona kw'Imana. umugore atagukeneye. Ariko se ko witwikiriye umuntu uza Gusa ntabwo Ku zuba. ubona imbeho iriho, ariko ndabona umeze neza. Cyane, aho ni amahoro pe. Iyo nabonye akazi kageze neza, nakoze neza, ibintu biba ari amahoro pe. Ubwo noneho turayasangira uno munsi, ndi uwawe. Aho mwari mumeze neza? Sha, tumeze neza. Nabonye Wabonye? ufite n'akadoge keza. Kaba kari mu kazi kazana. Ariko uje nijoro yakujya. Byahatari yakora buri zingi. Ubu sinaryama. Ubwo uzi inyamijya. Umeze mute se? Tumeze neza, bose waje. Ubuse iwanyu barahari? Wapi, ntabahari. Ayi mama, Imana. Sha, ni ukuri ndi njyenyine kuko maze baragiye. Vuga ngo ukuri kw'Imana ntabahari? Ntabahari rwose, ndi njyenyine. Nabo? Nawe. Ubu rero nanjye rero. Ese kino ni igiki? Iki se wakimenya? Woya. Wapi, ntabwo wakimenya. Hano mu ijoro kimeze gute se ubu ni? Sigaho, sigaho. Nicyo nzaniye? Oya, sigaho. Ubundi iki ngiki, iki umva, iki urareba, ufashe gutya, sibyo? Ukagira gutya, hahita havamo icyo bita machine gun number 2. Noneho ubu wakitwaje, urakigendana? Iki ngiki kuko nari mfite MC ejo bundi yo kugira ngo tubitunganye. Ariko rero buriya umva, buriya awe nazakukiguha. Ahubwo yangize ngo wakinzaniye, ndabona. Oya, ntabwo nakikuzaniye. Iki ni icy'abapurakomando. Abapurakomando urabazi se? Uretse genda gake muko, wowe urashaka kunshuka ngo iwanyu bahite banywa gitumo sha. Kuko iyo bamaze igihe baragiye. Igo. Ntabahari. Ntabahari. Habe rwose. Si ureba ko mfite na badge se? Njye nkora ku kibuga Ibi ni iby'akazi. cy'indege. Iki ni byayo nijya mbona ibaji ngo z'akazi kari. Aha ni ku kibuga cy'indege. Buriya rero Ndabona usigaye umeze neza. ubu mfite amafaranga menshi cyane. Waza Menshi kujyana muri cyane shop? utanasimbuka. Uzi kujyana muri shop? Shop? Ntabwo shopinga njyewe, impamvu y'Imana, ntabwo shopinga we. Sha, uze kujyana muri shop. Ukuri Maze kw'Imana we. Sitara n'imyenda nayo mfite noneho myiza, hano hari udusitiri twaje ngo turi sexy, nitwo nshaka si? Nitwo ushaka? Twese. Ni ukuri kw'Imana rero, buriya nanjye iyo mbonye ukuntu umeze, ukuntu ukeye, impamvu y'Imana, mpita numva yewe nahita nkujyana no muri Amerika, nawe uzakujyana. Uzanjyana. Ndakujyana n'ukuri kw'Imana, ntuzibeshye. Wakitabye iyo telefone se? Iri kuri charge. Iri hariya hirya, yego kumaye. Tugende. Cyangwa ninjye bari guhamagara. Tugenda se mu nzu. Reka tujye mu nzu, ibya bintu se turabigerageza. Tugende ibintu se araba ahari. Vuga ngo ni ukuri kw'Imana, impamo y'Imana. Ahubwo tugende tugere vuba bataraza. Reka tugende rero mu bintu. Ariko uranjyana muri shop. Ndagushopinga, impamo y'Imana, ndagushopinga pe, ntugire ikibazo, ndagushopinga pe. Uranjyana muri shop mu rugo nta bahari, bamaze igihe baragiye maze. Ariko none se ubu idoke ntabwo mwayisize hano ngo ijye ibivuga? Oya, ntabwo yabivuga. We doke, doke, toka toka, sigenda wowe nyangaragata msenzi we. Ndekera doge yanjye tunyure mu gikari. Irabivuga, ishobora kubivuga, impamo y'Imana. Nayibonye, ntabwo nayizeye do, no kuri kw'Imana ntabwo nayizeye Ntabwo pe. iriya ko yabivuga. Iriya. Ntabwo yabivuga. Ntabwo urabona no ukuntu indeba n'ubugome. Ngende nyine ibirinze runo rugo ko ntabwo yabivuga. Okay, reka tugende basi twirwaneho. Yego, bataza kudusanga turi kumwe. Yego. Ariko wigenza gahoro ntawe wigemaye. None biki? Nkawe iki ni igiki wazanye hano? Ewewe, ewewe, ariko Vana meza nkweto. Ewewe, ako wagize impuhwe we. Gira vuba, gira vuba, gira vuba. Ibi ni ibiki uzana hano? Bino ni ibiki? Bino ni ibiki? Yakubwiye ko bino ari ibiki? Hari ibintu ngo barashisha ngo bivamo. Wese urabona kino kirasa. Vana meza nkweto. Ako wagize impuhwe basi, n'impuhwe za kibyeyi koko ntabwo nayinzizi. Yewewe, ewewe, ewewe. Vanamo n'iyo. Reba. Dore Ntabwo uri bino- kwiba. Niko sha, uretse gato turebe. Aho basi ntabwo ushobora kugira ikigongo. Ibi ni ibya nyabyo cyane. Wamunsobanuriye. Ah. Era nkubwire garamfure, nkugurize aka gaserivisi. Ukora iki? Ntabwo ari keza. Ukora iki? Hmm? Eh. Yewe ndi photographe international. Kamera iri he? Wumvishe, wamwumvishe n'uyu muntu uba umuzana hehe hano? Ntabwo, reka nkubwire. Wabiza Nukuri kubimana, ibintu nkoreye ntabwo ari ibizirimu. Wabuze abagutereta batari nk'uyu. Oya. Wumvishe? Reka nkubwire. Ngiye Impamvu. kukubarira rimwe, kabiri, gatatu, wahagurutse hano wavanye umunuko hano. Agushe ko wari wambwiye ko badahari. Murajyana, hagurutse umusinzi wawe. Iki cyorezo kije. Hagurutse gitima. umusinzi wawe. Ntabwo Hagurutse umusinzi wawe usange yavuye aho. Sinakubwiye ibintu nkoreye, nari nabyanze kuza, none uranshutse baradufashe. Nyine haguruka utahe, none urakomeza urire aho ngaho. Azi ubwo ngubwo mwagiye mugira impuhwe kweri. Ntaragenda. Ariko Nagiye bose. Agiye kugenda. Samahani, samahani, nagiye pe, ariko muri abagome mwugahamba mwe. Muri Reba ariko abagome. inkweto wambaye ngo uri bose, ariko uzi ko wamugaye nta nubwo nari narebye. Inkweto ze wayibona, reba ni aka kantu kanyu kare tumva imbere ugapfa. Iki se kugisize si icyawe?